ザボリン社。Shalom, shalom. Zino na kuzikora. Hayo. Ariko twakiriye pasiteri na mashimeshi mu izina ryawe. Bwana sifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ndumva nishimye cyane nanjye. Iyo mbonye umwanya mwiza wo kuvugira Yesu numva binejeje. Kuko umwami Yesu turaziranye. Hallelujah. Kandi tubana neza twabanye neza. Mwana sifiwe. Amen, amen. Ngo rero ndagira ngo mbanze ndirimbe kuko ineza yangiriye igituma igintera kuririmba. Amen. Ineza ye intera kumushima. Hallelujah. Kandi ntiyatuma niyumanganya. Kandi nzayibwira n'abandi. Bwana sifiwe. Ngiye kuririmba indirimbo yo kugushimisha Imana. Indirimbo abantu benshi cyane barako njyewe ndazikomeje. Bwana sifiwe. Ni indirimbo ivuga iby'urukundo rw'Imana kuko nta kindi numva navuga uretse urukundo rw'Imana gusa. Amen. Urukundo rw'Imana rwatugezeho. Haleluya. Rudukura mu kaga ko gukunda iby'isi. Niyo ndirimbo ngiye kuririmba. Amen. Urukundo rwa Yesu koko rwatugezeho rudukura mu kaga ko gukunda iby'isi. Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza. Niwe wankijije mwemere kwabakiza mukabambanwa nawe. Yesu azabajyaniwe mu bwiza budashira. Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza, niwe wankijije. Abahawe umwuka we mugahinduka bashya. Mujye mumunambaho muzageze kugupfa. Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza, niwe wankijije. Ariko mbaburire abajya bigumanya, mbese muzageza he kutagira ibyishimo? Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza, niwe wankijije. Reka kwihakirizwa abo sibo bakiza, kandi ntibakwandika mu gitabo cya Yesu. Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza, niwe wankijije. Kwihana si ubuhanga cyangwa guca mu bwenge, keretse kwanamiza y'ukuri umunyabyaha. Yeah.
sarakiza Yesu arakiza Yesu arakiza Niwe wankijije Abakunda kwihana Mukareba Siyoni Yo mwijuru ry'Imana Mujye muhishimira Yesu arakiza Yesu arakiza Yesu arakiza Niwe wankijije Aleluya Yesu arakiza Nanjye yarankijije Aleluya Hari abantu benshi batazi ubuhamya bwanjye ariko Yesu yangiriye neza ndi umujene Bwana sifiwe Yankijije ndi umusore Umusore wa hano nari ndi hano mu mujyi mu mwaka wa 77 niho nahuye na Yesu Nari mfite imyaka 24 maze kwinjira mu buzima bwo mu mujyi nyine bwiza cyane gabundi bita abisi bita bwiza ariko Yesu yampubujeyo nari nkunze iby'isi cyane ariko Yesu arandukura Yesu ashimwe cyane Mwamuhaye icyubahiro subwo kuko yankingiriye neza. Wanasifiwe. Nta byaha ntari narakoze, icyaha ntari narakoze n'ukwica umuntu ariko ibindi byaha byose narimbirimo narabisayemo ariko umwami Yesu yaransayuye kuva uwo munsi Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngendana na Yesu rero n'umugabo mwiza ndamubashimira kuko twagendanye neza iyo myaka yose kugeza n'uyu munsi wa none. Ko kizabukuru haleluya ngikorera umwami Yesu n'ikiruhuko cya depera ariko ntabwo ari cya Yesu kuko Yesu we turakomezanyije ni patron na mukaba ahubwo mufite amatsiko y'ibintu nyine agiye kungoresha bindi bishyashya haleluya amen ndacyashobora gusoma ndacyashobora ndi umupapa mfite abana 10 umunani nabyaye nareze Yesu ashimwe cyane umfite nabuzukuru Bwana sifiwe kandi ndacyari muri Yesu Yesu ashimwe cyane haleluya ubwo noneho muramenye noneho ntimuzajye mubaza ngo uriya musaza nuwa yeye nitwa Nsabimana Jean Pasteur Nsabimana Jean Baptiste amen haleluya amen Ubwo rero ukundo rw'Imana nkunda kuvuga nuko rwangezeho nanjye. Iriya ndirimbo yavuze ngo urukundo rwa Yesu rwatugezeho rudukura mu kaga ko gukunda iby'isi. Gukunda iby'isi ni akaga. Nanjye nari mbiroheyemo ariko Yesu aza ankuza imbaraga ze. Aleluya. Aramfata Yesu ashimwe cyane. Muri rimbyi navuze ngo nge nari mu isayo y'ibyaha Yesu ashimwe undi aravuga ngo nge nari impumyi arampumura nari intumbi Yesu ashimwe haleluya aranzura ngo nimwumve ayo mahoro Yesu yampaye Yesu yampaye amahoro rero urwo rukundo niyo mpamvu nkunda kuruvuga kuko rwangezeho ndashaka ko dusoma ijambo ry'Imana Dusomeje muri mu gitabo cya Efeso Turasoma Efeso igice cya mbere Reka dusome mu izina rya Yesu. Gice cya mbere n'umurongo wa 15 turaza kugeza kuri 23
Twongere dusome kuri igice cya gatatu n'umurongo wa 14 turageza ku murongo wa 19. Dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo nituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda abera bose mbashimira Imana urudaca nkabasabira uko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Haleluya. Ngwa amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyizaragabera mumenye n'ubwishi bw'imbaraga zayo butagira akagero. Haleluya. Izi yatwebwe abizeye nkuko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye imukuye imushyize ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa uretse muri iki gihe gusa ahubwo no mu gihe kizaza kandi yamuhaye gutwara byose ibishyira munsi y'ibirenge bye ngo abe umutware abe umutwe w'itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose naryo ribe umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Amen. Kadusome ku murongo wa 14 w'igice cya gatatu aho ngaho mu Efeso. Nicyo gituma mfukamira data wa twese uw'imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye. Haleluya. Muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bwarwo ubwaribwo mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rwamenywa ngo mwuzuzwe kugeza kukuzura kw'Imana. Imana ishimwe. Reka ndangize nari yo hepfo nayo ni meza cyane nuko ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nkuko imbaraga zayo zidukoreramo icyubahiro kibi icyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose y'ibihe bidashira. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. N'aya magambo tuvugana muri uyu mwanya Yesu ashimwe cyane avuga ikundo rw'Imana. Pawulo yakundaga iri torero rya Efeso cyane kuko yaribayemo niryo torero yakunze gutindamo kuko yahamaze imyaka igera kuri 3 abana nabo abahugura abigisha mbese bagiranye ibihe byiza cyane. Haleluya. Wanasifiwe. Gihe kiragera rero yaje kubandikira uru rwandiko amaze kumenya ingorane bahuye nazo arabandikira arababwira ngo haleluya. Yesu ashimwe cyane ngo maze kumenya urukundo mukunda abera bose nuko mumaze gushorera imizi mu rukundo. Yesu ashimwe arabandikira ababwira ngo ndabasabira kugira ngo Imana umwami wacu Yesu Kristo
ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Bene data nanjye ndabasabira mwebwe muri hano, Yesu ashimwe, kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Aleluya. Yesu yigeze kubwira Abayuda, arababwira ngo twe dusenga ibyo tuzi, kuko agakiza kava mu Bayuda. Haleluya. Abantu bamenye Imana bakwiye kuyimenyesha n'abandi. Ndabasabira kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Abantu bazi ko abantu bajya bavuga Imana ariko batarayimenya. Yesu adufashe cyane. Haleluya. Dukwiye guhamya Imana twamenye, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo kwize ngo ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose, kandi kumenya Imana ni ukubigirira umwete. Haleluya. Ndibuka maze kwizera Yesu nagize umwete, nagize umwete wo gushaka mu maso he. Haleluya. Wanasifiwe. Ubushize abo kuwa kane nababwiye ko abantu benshi ubu ngubu bashishikajwe no gushaka mu ntoki z'Imana, ntago bashishikajwe no gushaka mu maso y'Imana. Ariko igikwiriye, dukwiriye gushishikarira gushaka mu maso y'Imana, Imana tukayimenya, tukagirana ubumwe n'Imana. Aleluya. Yesu ashimwe. Amen. Arabandikira ababwira ngo ndasaba kugira ngo Imana y'umwami wacu ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Mumenye n'imbaraga ze, mumenye n'ibyiza ibyizabaga bera, mubimenye mubisobanukirwe. Avuga ibya Yesu, avuga imbaraga z'Imana zamuzuye. Izo mbaraga z'Imana zazuye Yesu. Haleluya. Nizo yari yarasezeranije abigishwa be. Cyagiye. Haleluya. Yari yarabasezeranije imbaraga, arababwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Haleluya. Uwo mwuka w'Imana niwe uduhishurira Kristo tukamumenya neza. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Wanazifiwe. Imbaraga zamuzuye ni imbaraga z'Imana, tukazisobanukirwa, tukamenya abo turi bo muri Kristo. Ukwiriye kumenya uwo uri we muri Kristo. Niba Kristo koko yarinjiye mu bugingo bwawe, ukwiye kumenya neza uwo uri we muri Kristo. Amen. Ibi ndi kuvuga muri kubyumva mbese? Amen. Haleluya. Tumenye abo turi bo muri Kristo. Noneho akomeza avuga andi magambo menshi, avuga ukuntu Kristo Yesu Imana yamushyize hejuru y'imbaraga zose, izo muzi zose zibaho. Yesu ari hejuru y'izo mbaraga. Haleluya. Ari hejuru y'ubushobozi bwose muzi. Hari abantu bagira ububasha bakagira n'ubushobozi, ariko Yesu ari hejuru y'ubushobozi bwose. Wanasifiwe. Ari hejuru y'ubwenge bwose muzi. Ari hejuru y'ubwami bwose muzi bukomeye. Yesu ari hejuru yabwo. Wanasifiwe. Yesu ari hejuru y'izina ryose muzi rikomeye ryabayeho. Hari amazina menshi yagiye abaho agakomera, ariko nta zina rihwanye n'irya Yesu. Yesu nahabwe icyubahiro. Mwamuhaye icyubahiro subwo. Haleluya. Wanazifiwe. Abana banjye bize ibintu by'amasiyansi, ni abantu nyine bize ibintu bikomeye cyane by'amasiyansi. Amen. Ariko najyaga babwira ngo batibona bakirata. Nuko ngiye kuvuga mu Gifaransa, sinzi niba muri busobanuri. Wanazifiwe. Wanazifiwe.
nimvuga mu gifaransa ko kitagikora hano cyane ariko kisigaye gikora noneho amen cyarakoze ubu ngubu haleluya twatsindiye eh kuyobora wa muryango witwa ngo iki Louise mushiki wacu bari eh haleluya haleluya ntago mubizi se ibyo ntimubizi cyagarutse kuri 6 gifaransa ninyivuga rero ntimutangara ariko rigubera ari bunsobanurire haleluya bize ibintu bya masiyanse rero none murabizi abantu bize bakunda cyane kumva ko bagatangira no kuvuga Yesu bakamuvuga ukundi ariko Yesu haleluya ari hejuru ya masiyanse yose muzi ari hejuru y'imbaraga zose ari hejuru y'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose mbese ibyo dutinya byose byose byamaze gupfukama mu izina rya Yesu amen cyo gero nababwiraga ko badakwiriye kugira ubwibone ngo mbirate ko bize amasiyanse bize za mate physique bize za biologie bize za ibintu bya chimie haleluya bwana sifiwe cyo gero nibwo nababwiye ndabwira ngo ashimi irashanje lo amve ngo iki Haleluya. Anshimi irashanje no amve. Ambiologi. Haleluya. Irene sala conception normal. Ngaho bivuge neza. Wanda sifiwe. Haleluya. Amphysique. Ira refiter roi de la pesanteur. Quand il est monté au ciel. Wana sifiwe. Habwe yaguye hasi yara minutes. Wana sifiwe et encore il a changé non en V. Et encore il a marché sur l'eau. Wana sifiwe. Ila marche sur l'eau. Alléluia. Et dans l'économie, il a refuté la loi du rendement de croissant par l'alimentation de 5000 hommes avec des poissons et 5 miches de pain. Akoresheje na sandwich eshanu Bwana sifiwe haleluya amen amen da amedicine il a guéri les malades et les aveugles sans leur administrer une dose de médicaments Alléluia! Dans le gouvernement, il dit qu'il sera conseiller merveilleux, prince de la paix. Et ça, nous quoi vous? Azabi Gitangas. Gitangas. Umwami wa mahoro. Alléluia, alléluia! Dans l'histoire, il est le commencement et la fin. Dans la religion, alléluia, il est le chemin, la vérité et la vie. Wana sifiwe. Nta mpamvu rero ndagira ngo nashaka kubabwira ko Yesu ari hejuru y'imbaraga zose n'ubushobozi bwose mushatse mwamuha amashyi kuko yaranesheje. Alléluia. Nashaka gusobanurira verse ivuga ngo ari hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'izina ryose rivugwa n'amasiyansi yose Yesu araya domina Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ni mwiza rero.
kandi afite imbaraga. Haleluya. Nashatse kuvuga cyane urukundo rwa Yesu nibwo nubwo nari ngiye muri utwo, ariko nabyo byari bikwiriye ko tubivuga. Yesu ashimwe cyane. Amen. Noneho urukundo rwa Yesu ariya twasomye mu gice cya gatatu umurongo wa 13 kugeza kuri 19 avuze ngo ne nicyo gituma mfukamira data wa twese uw'imiryango yose yo mu ijuru no mu isi yitirirwa ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri. Haleluya. Gukomezwa cyane muri Kristo kandi ngo Kristo ahore muri mwe kubwo kwizera. Haleluya. Ngubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye mubashe kumenyera hamwe n'abera bose uburebure. Haleluya. Uburebure nirongere. Amen. Mukamenya uburebure bw'umurambararo, mukamenya ubugari, uburebure bw'igihagararo, uburebure bw'ikijyepfo. Nibyo nshaka kuvugaho gato cyane maze nkicara. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kumenya uburebure uburebure bwavuzwe n'umuntu witwa Yeremiya igice cye cya 31 murongo wa 3 yaravuze ngo Uwiteka yambonekeye kera arambwira ngo nagukunze urukundo ruhoraho. Ni rurerure cyane. Yesu ashimwe. Ngo nicyo cyatumye ngukuruza neza yanjye ngo maze nkakwiyegereza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Urukundo rw'Imana ni rurerure. Umugaragu w'Imana witwa Billy Graham uheruka kwitaba Imana mu minsi yashize wari umuvugabutumwa international yaranditse niwe waruririmbye aravuga ngo mbega urukundo rw'Imana ngo rusumba ukwezi mu ndirimbo y'149 aravuga ngo rusumba ukwezi rusumba izuba ngo ndetse ni kuzimu rugerayo ngo rwatumye Yesu aza mu isi yacu ngo kugira ngo n'indushyi aturuhure. Haleluya. Ngo nacyakira kinzererezi ngo rwatumye Yesu acyakira. Bwana sifiwe. Ndagira ngo nkubwire yuko urukundo rw'Imana n'ubu ntabwo ruri burara ubusa, ruragira icyo rufata muri riteraniro. Mwamuhaye icyubahiro si umwami. Haleluya. Yesu ashimwe. Urukundo rw'Imana rero ni rurerure cyane. Yaranditse aravuga ngo inyanja zose ngo nubwo zaba wino ijuru rikaba impapuro ibyatsi byo mu isi bakabegira uducumu two kwandika ngo ntibabimara hakame inyanja yonyine. Yesu nashimwe cyane. Urukundo rw'Imana rero ubugari bwarwo turisoma mu bice mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 3 n'umurongo wa 16 n'umurongo muzi mwafashe mu mutwe ravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Wanasifiwe. Urukundo rw'Imana ni rugari. Ugeze mu migabane yose y'isi wasanga aba ahantu urukundo rwa Yesu rwageze. Muri Amerika rurahari. Yesu ashimwe. Mu Burayi, muri Aziya, muri Oseyaniya, muri Nouvelle-Zélande hose urukundo rw'Imana rwarahageze. Rumeze rute? Ni rugari cyane. Yesu ashimwe cyane. Iyo nteranije urukundo rw'Imana Yohana mu kubisobanura yavuze mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 3 murongo wa mbere avuze ngo ni murebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze rwatumye twitwa abana b'Imana kandi niko turi. Nicyo gituma bisi batatumenya kuko batayimenye, ariko aravuga ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ngo ari kuko tuzasa ni kurerekanwa ngo ariko icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Urukundo rw'Imana ni rugari cyane. Ubwo ni Nigeria mvuzeho gato cyane, ariko reka mvuge hoteli. Haleluya. Hoteli na profondeur nibyo sigaje noneho
ndangize nicyari Yesu ashimwe cyane hoteli yarwo uburebure bw'igihagararo bw'urwo rukundo Yesu ashimwe haleluya tubisoma mu Efeso 2:4 Bibiliya iravuga ngo ari ku Imana ngo kuko ari umutunzi w'imbabazi haleluya yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro n'ibyaha byacu ubuntu nibwo bwadukijije nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu haleluya haleluya ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka hari igihe Satani aza kudushaka katubura twibereye mu ijuru mu buryo bw'umwuka amen amen haleluya Yesu ashimwe cyane ntabwo ibintu ndi kuvuga numva mubyumva rwose sinzi niba mubyumva muri kubyumva haleluya ituzurana nawe Imana ni umukire kumba mu bintu reka mbabwire Imana mu bintu ubundi ni umukire w'ibintu byose ariko cyane cyane kize kumbabaza ibintu byose irakize ariko cyane cyane ni umukire kumbabazi haleluya imbabazi ze ngo zarazamutse zigera zirenga ibicu zigera mu ijuru zirasanda ziba nyinshi Imana kandi byabaye wa munsi Yesu yari ku musaraba reka mbibabwire yari ku musaraba cyagiye asengera abantu bari bari kumutera imisumari yaravuze ngo data ubababarire ngo kuko batazi icyo bakora uwo munsi yasenza gutyo imbabazi z'Imana ngo zagiye zigera kuri konte ngo ziruzura zirasendera ziba nyinshi haleluya wana zifiwe nibyo Yakobo yabonye cyagihe Imana imaze kumubabarira yagiriye nabi mukuru we yamuriganije aho yarari hahanda ryamye yiseguye ibuye ngo yabonye urwego rushinze haleluya ruzamuka rukagera mu ijuru ngo hari hariho ingazi buri ingazi ngo yagendaga ivuga ngo imbabazi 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 bigera mu ijuru haleluya Mana n'umukire ku mbabazi rero yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze nuko ituzurana nawe itwicaranye nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu wana sifiwe irindi jambo n'Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa mbere igice cya gatatu guhera ku murongo wa mbere haravuga ngo niba mwarazuranywe na Kristo rero ngo mujye mushaka ibiri hejuru mujye muwoza umutima ku biri mu ijuru atari ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana haleluya wana sifiwe uko niko dukwiriye kuba ubwo nibwo buzima Yesu ashimwe mujye muwoza umutima ku biri mu ijuru atari ku biri mu isi ibi bintu byose mubona byose ni iby'igihe gito tujye duhoza umutima ku biri mu ijuru haleluya kuko iwacu ari mu ijuru niko Pawulo yavuze avuga ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza ko azava niwe mwami Yesu Kristo uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose amen haleluya uburebure bw'ikijyepfo ari byo bita profondeur niyo nshaka kuvuga tubisoma mu Bafilipi 2:5 ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ngo ntabwo yatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ngo ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata araganduka ntiyanga no gupfa urupfu rubirwa ku musaraba ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru ikamuha izina risumba ayandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu n'indimi zose zature ko Yesu ari umwami haleluya Yesu yaramanutse
mundirimba 284 nengira vuga ngo mubacunguwe nta wamenya imigezi Yesu yambutse no kuzerera mu mwijima aza kudushaka mutekereza umuntu wari imana agahinduka umuntu agahinduka gahinja akajya mu nda ya Maria ni ibintu bikomeye ibyo bintu kubyumva ariko niko byagenze aramanuka rero noneho ngo ntiyavukira nibura ahantu hakomeye avukira mu kiraro murabizi aryamishwa mu muvure muzi imibereho ya Yesu ukuntu yaciye bugufi ariko ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru kuko yaramanutse agera hasi cyane ariko ngo ageze hasi cyane Imana yongera kumuzamura imuterera hejuru imushyira hejuru y'ibyo byose twavuze Yesu nahabwe icyubahiro Bwana pewe sifa Hallelujah Niba ushaka kujya mu cyubahiro rero ubanze umanuke kuko inzira ijya mu cyubahiro iramanuka Amen Amen Bwana sifiwe Ahandi yabyandikiye Timoteo aramubwira ngo mwana wanjye Timoteo so gushidikanya ubwira ubw'ubumana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri kagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'abamarayika ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa igahabwa ubwiza Yesu nashimwe Niba rero ushaka haleluya ndagusabira kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo iguhe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenye nta kindi rero ugomba guhishurirwa ni iri jambo ry'Imana Petero yaranditse aravuga ngo hari ijambo ryahanuwe muzaba mugize neza ni muryitaho ngo kuko rimeze nkitabaza rimurika ahacuze umwijima haleluya haleluya ligakesha ijoro Imana tugirire neza cyane ndagira ngo dusenge Imana haleluya ariko tumenye Yesu tumenye urukundo rwe yadukunze noneho duce bugufi rwose tumuhe imibere ubuzima bwacu abuyobore Amen. Amen, amen. Hallelujah. Nta kindi Yesu agusaba ni umutima wawe nta kindi. Yaravuze mu migani 26 guhera ku mu gice cya mu migani 26 niho havuga ngo ngo mwana wanjye mu mutima wawe kandi amaso yawe yishimira inzira zanjye. Nta kindi Imana igusaba nta kindi igushakaho kindi iha umutima wawe uyu munsi wa none ibintu byose biragenda neza Yesu abagirire neza hari abantu bumva bashaka guha imitima yabo Yesu se bashyireho ibiganza hejuru dusenge Amen nguha umutima wanjye nami uwutegeke Ubuzu surukundo nimbaraga zo mwijuru guhayu mutima wanje mwami uwutegeke ubuzu surukundo nimbaraga zo mwijuru nindi ufite umutima mbese umuntu umva ufite umutima nindi nta mitima mufite iyo mitima mwareze tukayiha Yesu se ngaho duhe mitima Yesu muhaguruke nta rindi turo Yesu agusaba arashaka ngo umuhe umutima gusa ngo izabu ni feza ntacyo byamumarira usibye nyine ko ari byiza no kubitanga mu nzu y'Imana bigakora imirimo y'Imana ariko si cyo cya mbere icyo Yesu agushakaho ni ukumuha umutima tanga umutima wawe Yesu ashimwe cyane twese dutanga imitima yacu umutima ukeye niho Yesu azagira icyicaro Mana turi imbere y'amaso yawe turagushimira ubwoko bwawe twageze mu nzu yawe nta rindi turo tuzanye komishuriwe pasteur arimo arasenga dukomeze duhumbika amaso kandi ndahishuriwe pasteur arimo arasenga arambwira ngo nubwo iyi mitima yose ije imbere y'Imana
ariko hari imitima idatunganye. Uyu mugisha pasteur agiye gusaba mwuka w'Imana aramishuri ngo ntabwo uyu mugisha agiye gusaba uri buze kugera kuri buri wese, uragera ku bantu bamaze kugira imitima iciye bugufi. None nimba duciye bugufi turi imbere y'Imana, ukaba wumva hari icyo umutima ugushinza, ukaba wumva waraguye mu byaha utagutandukanyije n'Imana, warasomanye byarabaye, warasambanye nibyo, waribye, wakoze ibizira nakuri kwawe, wagize ubugoryi ndetse ubupfapfa n'ubugoryi, ureba amafilimi ateye isoni, ureba amapornografi nibyo, kigaragara cyo nuko waguye mu cyaha, ariko Imana yashaka kugira ngo iduhere umugisha hamwe tugihumbitse amaso. Umuntu waguye mu cyaha wese nazamura ibiganza byiwe tumufashe. Mani guha umugisha wo uzamuye ikiganza, zamura ikiganza cyawe tugufashe. Mani guha umugisha, zamura ikiganza cyawe tugufashe. Mani guha umugisha, tera intambwe wigira hangaha imbere. Tera intambwe, Mani guha umugisha. Kuzamura ikiganza ni ubutwari, no gutera indi ntambwe ni ubutwari. Tambuka wigira hano imbere, muhagarara hangaha mbafashe kugira ngo pastor adusabire umugisha twese. Tambuka uze wigira hangaha imbere, hanyuma uzunyegere hangaha handi wigira isoni. Ni kumurimbyi yavuze, yaravuze ngo nta soni ufite nguretse iz'ibyaha byanjye. Ibyaha bigutera isoni. Impamvu udatambuka ni uko ugishaka kubakira shitani. Ariko nimba udashaka kubakira shitani, karushaka gusenyera shitani. Tambukana imbere, witandukanye n'icyaha. Cyaha kirasharira, cyaha kibihira Imana, cyaha gituma umutima w'Imana ubihirwa, icyaha gituma Imana igira isaseme, Imana yakuruka. Ariko birava ngo nitwihane ibyaha byacu tugahinduka rwose, tumara maje mu mitima yacu, Imana izaduha umugisha. Nimwigire hano imbere, ntabwo mbasaba ngo mupfukame, ahubwo ndinginga batoni na bamwe mu bayobozi, dufatanye umurimo w'Imana. Bigira hangaha imbere, n'abashyitsi twabonye, n'abadiakoni, mwegere bano bantu b'Imana, mubatuze ibyaha byabo. Nimba hari ikintu cyababaza Imana, ni uko Imana yakureba isesami ikaza. Yesu yabwiye abafarisayo, arababwira ngo mwabana mwarishira, aravuga ngo mwabana mwarishira. Nibeshya iki mu mitima yanyu ko muri abana b'Imana kandi muri abana bakurimbuka? Aravuga ngo musa n'ibituro bisize ingwa, ariko imbere muri imibore, muri imirambo. Ariko Imana ibwiriza kera ingeze kera, we iriya mirambo yihumekeremo, iriya mirambo yihanurire yongere kubaho. Hanurire iriya mirambo, hanurire iriya mirambo. Nubwo amagufa yamaze guterana, nibyo mwaje guterana, ariko twaze guterana turi amagufa, turi secret, kuko turi abanyabyaha. Ariko ngo imibiri imaze guterana, Ezekiel Imana iramubwira ngo Ezekiel, hanurira ariya magufa, hanurira uriya mirambo, yongere isubire mu mwuka, maze imirambo yongere kubaho. Barabisiraheli bari baratandukaniye mu butayu, bari baratatanye. Ariko wibeshyera iki? Wibeshyera icy'ubugingo, wibeshyera icy'ubugingo. Nubwo waba warahanuriwe, ariko ibyo wahanuriwe bizasohora ariko wamaze kwiyeza. Iyeze uce bugufi, Imana irakugira neza kandi irakubabarira. Imana yuzuye imbabazi nyinshi. Erega Imana ntabwo yanga, Imana ntabwo yanga abanyabyaha, ahubwo Imana yanga ibyaha muri twebwe. Ariko nitumara gukura ibyaha muri twebwe, ngo turaba nk'akanwa k'Uwiteka. Nitumara gukura ibishimwa mu bigabo, turahinduka akanwa k'Imana. Cyo bugufi imbere y'Imana, Imana ikurengere. Hanyuma ubwo pastor yabuze kudusabira umugisha, aho dusabire twese twejejwe, umuntu utaragerwaho nazamura ikiganza cye, umuntu bataragiraho bamwatuza, najya arambura ikiganza kugira ngo bamugereho bagufashe. Ni byiza ko bagufasha. Waguye mu cyaha, icyaha ni icyaha, ni katozi, ni icyaha, ni umuntu ku giti cye. Ariko icyampa Imana ikishimira imitima iri hano. Biravanga, biravanga, urabikora nka kwihorera, ukibwira ko mpanye nawe, ukibwira ko mwanye nawe, ariko nzabishyira ku mugaragaro. Imana yagushakenga, Imana ikagushakenga, abandi bakaza kwibonera imigisha, Imana ikagushakenga, abandi bakaza kwibonera amabaho, Imana ikagushakenga, tukigira mu mwuka, Imana ikavugana natwe ukagira ngo nawe irakubwiye. Yaravuze ngo izaza, ariko Imana niza ntabwo izaceceka. Zakubita abanyakanwa di, zakubita abanyamatiku n'abanyamagambo. Imana izaza ari umujinya wabo no guhora kwayo, zakubita abajuri itababariye, besikora n'abateka mutwe abahanurira inyama, yeee, ngo bazikorezwe ibuye bajugunywe imuhengeri. Bwiza bw'Imana ntabwo buzakugaragaraho igihe cyose uzaba utagaragara imbere y'Imana wera. Tuzamure ibiganza byacu nimba twamaze kwezwa. Sabe n'abicaye mu ntebe zabo bahaguruke, nimuhaguruke bakoze b'Imana. Imana itweze dutungane, imbabazi z'Imana zikubeho. Haguruka utekereza ku mutima w'Imana. Bantu mwese muhaguruke, muzamure ibiganza byanyu hejuru, muzamure ibiganza, twinginge umubyeyi wacu adusenge. Mana y'imbabazi nyinshi,
uri umutunzi w'imbabazi, imbabazi zawe zihora ibihe byose. Mana guhera kuri aba bemeye kwaturira imbere yawe bababarire. Kandi data mwiza, oh haleluya, ntago wagombaga kubwirwa iby'abantu kuko waruzi ibibarimo. Aba bose bahagaze mana imbere yawe, uzi intege nke za buri wese, uzi ubukene bwa buri wese, ariko nta wundi waduhaza. Ni wowe wenyine wabaye igitangaza, ni wowe wenyine w'igiciro, ni wowe wenyine wamara ibibazo. Uri Jehova Yire, Uwiteka Imana imara ibibazo, mara ibibazo by'abantu bose. Mana nk'uko imbabazi zawe nyinshi ziri, urakoze kukubagira imbabazi, ubogesha amaraso. Mana ubarebere mu maraso, turabigushimiye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Amen.